Kristo akuzwe abavandimwe ku itariki ya gatandatu z'ukwezi kwa kane. Umuntu ashatse guha inyito amasomo y'uyu munsi yavuga ngo kwigenga nyakuri bivuga iki? Uwigenga nyakuri umubwirwa n'iki? Kwigenga nyakuri bivuga iki? Uwigenga nyakuri umubwirwa n'iki? Nitumara kuzirikana aya masomo turabona ko abantu benshi baba kiri mu rugendo cyangwa tukiri mu rugendo wo gushakisha ubwo bwigenge. Hakaba bushakisha bazi iyo berekera, hakaba n'abushakisha atari bwo bashaka mu by'ukuri bari kurushaho kwigira abacakara cyangwa se abagaragu aho kwigira abantu bigenga. Mu gitabo cya Daniyeli umutwe wa gatatu, 14:25, baratubwira abasore batatu, abasore bari barajyanywe mu minyago i Babuloni. Bageze i Babuloni, umwami asa nk'utegeka ko abantu bose bamusenga bagasenga amashusho y'ibigirwamana by'Abanyababuloni. Abantu bose benshi rero no mu Bayahudi barabiyoboka, n'abahoze ari abahereza bitambo, n'abahoze ari abategetsi, n'abahoze ari abaki, bose bahitamo kwegukira ibyo bigirwamana, cyane cyane kwisengera umwami Nebukadinetsari, aho bashyize amashusho yose bajya kuyaramya. Benshi barabiyoboka, ariko haboneka abasore batatu nako bane baravuga ati twe ntibishoboka, ntibishoboka, ntabwo dushobora rwose gutatira igihango ngo turye ibyaturiye ibigirwamana cyangwa se tuyoboke izo ibyo bigirwamana bindi. Umwami ngo arafata abajugunya mu rwobo, nako abajugunya ku rutare rw'urumana rwahiye rwose rwa baboshye, ariko bo bahageze ahubwo batangira gusingiza Imana. Umwami yibwira ko bagiye gupfa, ariko mbere y'uko abajugunya muri urwo rutare yabanje kubatera ubwoba. Kubatera ubwoba ni ukuvuga ngo ngiye kubatera ku rutare mu kongoke, Imana yo ntiza kubafasha. Igishimishaho ni ukuntu bano basore basubiza batumva Imana yacu yaza kudufasha itaza kudufasha, uyimenye twe turiyenga, ntabwo dushobora gusenga rwose nturi Imana, dushobora gusenga n'ibigirwamana bindi byawe, kuko Imana yacu tuzi neza kwiriho. Yadutabara ntidupfe, naho twapfa turigenga. Uwigenga nyakuri nuba yararenze ibyo bintu bigumya kutuzitira. Ibyo turabisanga no muri ivanjiri duhabwa uno munsi. Ivanjiri aho nyagasani Yesu Kristo nanone abwira ngo Abayahudi bari bamaze kumwemera, ni kwa Yohana umutwe wa 8:22. Abwira bamaze kumwemera ati maze rero ubwo mumaze kunyemera, igikurikiraho ni kimwe, nimukurikiza amajambo yanjye, nimukurikiza ijambo ryanjye, bizatuma mumenya ukuri, maze ukuri kubahe kwigenga. Uwigenga ntiwamenya ukuri. Ariko se ukuri ni iki? Ukuri nyine ni ukumenya ko ibi bigaragara byose bishashagirana byose ari ibidushuka, ntabwo ariko kuri. Abantu benshi bari muri iyi si bimereye nk'abantu bafungiye mu mwobo, imigongo yabo itareba urumuri kajyabona ibicucu ari byo bigenda. Ibyo turabyibuka icyo Plato yise ngo mite de la caverne, bango umugani wo mu buvumo. Abantu bakaba bari mu buvumo, bo bakaba bazi ko bigenga, kandi abari mu buvumo babona ibicucu gusa, babona ibigezeze iby'urumuri batabona urumuri neza, nabo babiyemera cyane kurusha, kandi uko babumva ko bazi ukuri. Ntushobora kubabwira ngo muri kwibeshya, reka da, babazi ko bari mukuri, babazi ko babona ukuri, babazi mbese ko bageze iyo bajyaga, mu by'ukuri icyo babona ni iki? Ni ibicucu, ntabwo ari ukuri kugaragara. Ngo bari muri ubwo buvumo rero, uwo ni Plato w'umufilozofu ukunda kubivuga, mu gihe cyarageze umwe muri basohokamo ajya hanze, noneho abona abantu b'ukuri, abona ko bya bindi babonaga ari ibicucu by'abantu, ibicucu by'ibiti, ibicucu by'imbwa, ibicucu by'ibiki n'ibiki, ukuri nyakuri ko bujya kose batabaga bakubona. Asubirayo rero ngo agiye kubabwira ati yewe nimuhindukire, mujye bukeze aho mureba, ntabwo ariho hari ukuri muri kureba ibicucu, ntabwo muri kureba, muri kureba ibicucu, ntabwo muri kureba ukuri kw'ibintu. Baramukamura bamutera hejuru bati reka da, ahubwo ntayo cyuzi, twe tuzi neza ko turi kureba. Hari ibintu rero umuntu yumva cyangwa ukumva abantu bari kuvuka, ukabona rwose kandi ukabona ati, ukabona
atari ibintu akina kabona ari uko abyemera nyine ari kubona ibikezikezi ari kubona ibicucu ntabwo ari kubona ukuri k'ubuzima ariko ahwara ari kumva nyine ko yamaze kubona byose iyo rero n'abantu bagize Imana umwe agasohoka muri ubwo buvuma akagera hanze ubona noho acikura urondogoro ngo yongo burya bwose ngo yabye nuko ro bimera umuntu utahorana nyagasine Yesu Kristo nawe mu bijyana n'ukwemera akwirangaje banayikoresha mu bijyana na politiki n'iki mu bijyana n'ukwemera nabyo utarahorana nyagasine Yesu abazi ko ibyo harimo ari ukuri kwa kundi kutanyegajyega ariko noho yamara kugira Imana ahorana kiza ati yewe noneho burya ukuri nuko ukuri wo ntabwo ari ukuvanga ngo ni ibingibi byo kuvanga ngo rimwe tutanimwe ni kabiri oya ukuri no kujya kure y'ibyo ngibyo bishashagira bigaragarira amaso urabona nko muri gihe cy'amatangaza makuru abantu benshi bakabwirwa ibinyoma rwose bikomeye kandi ukubona abantu babyemeye bakabigwaho kubera itangaza makuru yoboye ukuntu ubona afata n'ibibwi intambara zo muri za Ukraine n'ibya corona n'ibiki nkuko ubona nyine abantu nyine nuko bimeze ntashobora gutekereza birenze iyo ngibyo yibereye mu buvumo kandi cyareba imbere mu mwobo nta nubwo areba nibura ku muryango akabona ibyezezi rero n'ibicucu akagira ngo ari kubona ibintu bizima Yesu yari cyashaka kubwira bishobora nuko ko abangaba bari bamaze kumwemera banyine b'abayahudi babaya bigishwa be niwe ari kubabwira ati rero niba mushaka koko kwigenga nimuture mu ijambo ryanjye nimuyoborwe n'ijambo ryanjye muhinduke abo mu ijambo ryanjye ijambo ry'Imana n'uteyoborwa n'amarangamutima yawe ngoyoborwe n'abarambwiye ngoyoborwe na batampitana ngoyoborwe na icyo gihe uzakayoborwa n'ijambo ry'Imana nta kabuza uzagera nyine uzabona ukuri kandi ukuri uzabona ko kuzaguha kwigenga ariko n'ugumya kuyoborwa n'ibyo bitekerezwa cyangwa bagupakiramo bwa bwenge ntabo kuko ngo buri umucakara umucakara ntabwo ari wa wundi wenda bavamukana kakora akazi k'uburetwa oyi umucakara no wihambiriye ku bintu bizahitana na kino gihe urabona abana batatu tuvuze mu gitabo cya Danieli bashobora kuvuga bati ubu turi mu ngoro y'ubwami ubu turi mu ngoro y'umwami meke twire twinywere n'ubundi byacu byararangiye iyo mana tuyishyire ku ruhande babaye abacakara b'icyubahiro cy'ibwami abacakara y'ibiryo abacakara b'inzoga abacakara bo gukora aho ngaho nyine ariko mu mutima wabo uraboshye kuko bo uboshywe n'ibindi bintu bitari ubwenge bw'Imana abantu bashobora kuba abacakara abayahudi bo mu ivanjiri tubona bari barigize abacakara bo kuvuga ngo dukomoka kuri Aburahamu ubwo ro turigenga yari nashobora kuvuga ati twebwe dukomoka kuri inkoma kuri kanaka wa runaka wigize gutya wigize gutya na gutya no ku ngoma ngo ba ubwo ro ndigenga oyi ahubwo abaye umucakara w'icyo kintu nyine wihambiriyeho nuko abantu nk'abacakara b'ubwoko abandi bakaba bacakara b'uturere abandi bakaba bacakara b'idini abandi bakaba bacakara b'ubumenyi bwabo abandi bakaba bacakara nta bintu b'amafaranga b'ubutegetsi b'imipira abantu benshi bahinduka abacakara b'ikintu kuko ni mwanya Imana nta mwanya ifite mu buzima bwabo yeze hari kubabwira ngo ni ukuri turabizi ko mukomoka kuri Aburahamu ariko nta mwigize mumenye kuko icyo yashakaga ni ukwigenga mwebwe ne mwigize abacakara b'amategeko mwigira abacakara b'imihango mwigira abacakara bibihe kandi nta mucakara wigenga tu mucakara ushobora kumwirukana igihe cyose ushobora guha kwigenga ni mwana wenyine Yesu wenyine ubona utanga ubwigenge bushyitse kandi koko yabigaragaje uko yageze no ku musaraba akavuga ati jyewe ubushakwa data ni bukorwe agahitamo gupfira ku musaraba aho kugira ngo aho umucakara w'ibintu byo muri isi izo mbaraga zihabigishwa be azihe intumwa ze natwara ziduha kino gihe ngo twirinde kuba abacakara b'icyo ari cyo cyose kabone n'amateka ntushoboye kuba umucakara wayo uvuga uti ngiye ngomba kwigenga muri Kristo Yesu kwigenga muri Kristo Yesu menya ijambo rye yoborwe naryo uri gutunge uri humeke nimera bityo wenda uzagira inshuti iki ariko umutima wawe uzaba wigenga kubera ko uzaba warahuye na nyagasani akaba ari ugomba kukuyobora nyamara wenda ahubwo uzahindura benshi kuko abenshi baba bacakara kuvuga ngo
batabona ko nikwiye mu bandi batakora ibintu bakanyuma bakankuramo batavugaho iki n'iki noneho wowe wifashiye mu kavuta nge w'ubucakara ndaburambiwe ngewe ubu buretwa ndaburambiwe ngewe ubu bubata ndaburambiwe ngomba kwigenga icyo gihe rero ushobora kubohora abantu benshi kinzi rero ngaruka mu gusoza nabo basore basore mu gitabo cya Daniyeli rwose mu gihe abayoboraga imihango bose bari barayobotse imihango y'umwami Nebukadinatari bariya basore bo baravuga bati ntibishoboka twe duhisemo wenda kumena amaraso yacu n'uyu munsi mu gihe usanga bena nk'abagomba gufata iya mbere mu kubwira abantu ati nyabune nimwigenge murekura imitima yanyu mwakire Kristo abere umukiza yakunda ukabona ahubwo habonetse nk'abantu b'abasore bavuga bati ntabwo bishoboka icyo mushaka cyose kiba ariko jyewe ndashaka kwigenga kuko nahuye na Kristo abahuye na Kristo nibo bigenga bonyine dusabe rero iyo ngabire natwe guhura na Kristo muri ubu buzima kugira ngo twibohore ku ngeso zituboha bituma tubacakara twibohore kuri ikintu cyo kwigaragaza kandi kigaragaza uko utari niwo mutego w'abafarizayi n'abanditsi n'abashwadi n'abayahudi bandi bagerageza kugaragaza uko batari Yesu ari gushaka kubabwira ngo kora ku buryo uko ugaragara wawe na kubumeza imbere nibwo uzaba wigenga ni impano rero idasanzwe tugomba gusaba Roho Mutagatifu kuko abantu benshi baguma nyine mu bucakara bakitwa abakristo mu bigaragara inyuma ariko mu by'ukuri mu myitwarire yindi ukabona ari abacakara bafite ikintu baboheyeho bagombye kubohorwaho tubisabirane kuko Kristo azadufashe kuzuka kuko atuzure muri n'ubwo bucakara duhe kwigenganya byo nibwo tuzatubaye koko abakristo b'ukuri Imana ibahe umugisha.